Maze gukoresha imyitozo itatu nubwo hashize iminsi igera hafi kuri ine Rayon Sports itangiye imyitozo muri rusange twavuga ko aba basore ubona bari ku ruhe rwego ndebye n'ubwa mbere hazaba reka mvugishe ukuri hazaba abakinnyi badafite level ya Rayon Sports ariko niko bigenda utangiye utinze ariko nuko twatangiye dutinze ariko nibyo byiza ugenda ubakuramo ariko ameme tadushakisha n'abandi bafite level ya Rayon Sports kuko ufite opportunity yo gukinisha abanyamahanga batanu bagomba kuba ari abanyamahanga bazi gukina bafasha iyi ekipe ni ekipe ifite izina ni ekipe imaze hafi 2 ans idasohoka ntabwo wazana umuntu abari yabaye gusa ntabwo byashoboka hanyuma ni umunsi wa kane nibyo harimo abari mu igerageza urabona hari abo uri kubona ushobora gukunda cyangwa urategereza abandi no hari barimo ariko haraba abakiri abajene urumva peut-être twashiramo wa gatandatu wa mu myamahanga wa gatandatu usanga afite nivo ashobora kugufasha ariko benshi nta nivo bafite bari ya Rayon Sports uragarutse mu kiti ya Rayon Sports ikipe wabayemo nk'umukinnyi uyibera kapiteni utwarana nayo ibikombe byinshi uri umukinnyi nyuma uyibera umutoza utwarana nayo ibikombe umufano ubu ngubu wa Rayon Sports wumvise Masudi Juma komando nkuko bakwita agarutse mu ikipe ya Rayon Sports icya mbere bibaje bahise bumva ibikombe urabona bihari kizere kirahari buriya imana niyo itanga ngende umwisilamu ndizera imana ndizera ko ibyo byose bishoboka abafashe ibikombe nuko bafite ubushobozi Rayon Sports nimba itafashe ibikombe nta bushobozi bari dufite babakinyi peut-être b'ubushobozi des organisations y'équipe ariko turimo barimo kubaka mukubaka rero ça peut être positif comme ça peut être négatif ariko tusabye imana tuzashiraho imbaraga turebe ko tuzakurike akantu umwaka urebye abakinnyi ufite urabona ari nk'iyi myanyubura ukurikije uvuga uti waruvuze uti abanyamahanga batanu bagomba kuza ari abanyamahanga bakomeye bari kuri nivo yo ku rwego rwo hejuru koko ya Rayon Sports urebye imyanyubura aho ngira ngo mu Rwanda kenshi mu Rwanda ntabwo wabura aba defensive ntabwo wabura ama milieu defensif niyo force y'u Rwanda ni gake cyane ubona mu Rwanda hari milieu offensif afite talent ni bake nimba afite talent usanga afite talent ya yindi talent ariko kenshi mu Rwanda le milieu defensif naba defenseur mu central cyangwa mu gardien baba bahari ubwo sa turimo gushakisha le milieu offensif naba ataka kenshi niwo dushakisha iyo urebye ukurikije yaba kuganira n'ubuyobozi yaba ndetse na staff ubona hari icyizere ngo nini cyo haba abafana ko iyo myanya izaboneka cyane ko ni nayo inakundwa cyane abadefanseri abamiliye defensive n'ubundi baba bahari nk'uko bivuze ariko abareba baravuga bati tuba dukeneye abakinnyi batsinda bajya babatazira amajigo iyo turacyakora recruitment turacyashakisha ariko kuri defense ntabwo ari bibi cyane hagati c'est pas encore parce que hari abavunise ba Medi ba Blaise urumva turimo gushakisha n'abandi urumva dushaka aba milieu offensif baza gukora trial hari abandi bazaza barimo ku telefone bazaza ngice cy'umuriro gutaha turebe tukore ya ekipe ni 28 ariko 28 bafite ubushobozi bwo gukina hapana wawundi ngo ngazakurira muri ekipe ntabwo ari iri academy iyi si academy ni Rayon Sports nimba ari umupeti me afite talent ashobora gukina hapana wawundi ngo azakurira muri ekipe ntabwo ari abo dushaka 28 bafite ubushobozi kwa kundi uvunise abakinnyi bavunise cyangwa babaye karto zibaye cyangwa imvune usanga wawundi ni umupeti ariko afite ubushobozi bwo gukina yes Okay, message ku bafana bo barasabwa iki bamaze imyaka ibiri hari batabasha no kureba ekipe yabo kuri stade ariko ibihe biri kugenda bisa naho biba byiza ku buryo shampiyona buri byumweru 4 5 ntabwo twavuga byinshi kuko dukomotegereza next week turebe abo bazaza hanyuma tukore avant yuko shampiyona itangira tuzakora match eshatu hanyuma abantu bose bababone kandi ntabwo bazakinira hano tuzasaba regional cyangwa amahoro abantu bose bababone tukore ya liste apara kwa kundi ngo ni twese tuzicara hamwe turebe abakinnyi tuhazanye eske bazashobora hanyuma tukore 28 iri 28 kabisa ya Rayon Sports merita yes abafana icyo nimo kubabwira ikintu igiye kigoye mukora selection très difficile igiye kigoye ariko niko kazi dushinzwe tuzagerageza tukore ibyo
badusavye hanyuma turebe dukora equipe iri competitive. Murakoze cyane. Merci beaucoup.